Yee, ndagira ngo noneho tube twakomeza n'iki cyigisho cyacu twari dutangiye. Nk'uko nari mbivuze, ni icyigisho gifite umutwe uvuga ngo nubura ubwenge nzagenza nte, nzakureka. Mbere y'uko twumva uyu mutwe w'amagambo ari muri iyi context ivuga ngo nubura ubwenge nzakureka, tubanze tumenye ngo ese ubwenge umuntu azareka hanyuma Imana ikamubwira ngo nubura nzakureka butandukanye n'ubwenge isi itubwira, aho umuntu aza akakugira inama nyine mu bushake bwe, wenda atari n'ikintu avanye mu ijambo ry'Imana, kuko buriya ijambo rivuye mu kanwa k'Imana niryo riba rikwiye kumvikanwa kumvirwa ridakebakeba, nta gukebakeba. Ariko umuntu yaza kugira inama zivuye mu bitekerezo bye, ukumva arimo arakubwira ngo nubura ubwenge nzakureka. Reka turebe icyo ijambo ry'Imana rivuga kuri iyi context ivuga ngo nubura ubwenge nzakureka. Turajya mu magambo aboneka muri Yobu igice cya 28 ku murongo wa 28. Hari ijambo rivuga ngo maze ibwira umuntu iti dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Muraza kunyihanganira, hari utuntu duke duke turimo turagenda tunziga, ariko ndagira ngo muvane mu nzira hanyuma tuze kuba turi kumwe nta kidobya irimo kumvangira. Muri Yobu igice cya 28 umurongo wa 28 hatubwira ngo giti dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Inyuma y'icyo kintu turongera tubone irindi jambo nanone ritubwira ngo riboneka muri Zaburi 111 umurongo wa 10, kubaho Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge. Abakora ibyo bafite ubwenge nyakuri, ishimwe rye rihoraho iteka ryose. Migani nanone igice cya 1 umurongo wa 7, kubaho Uwiteka ni ishingiro ryo kumenya, ariko umupfapfa ahinyura ubwenge n'ibibwiriza. Imigani igice cya 9 umurongo wa 10 hakaza hatubwira ngo kubaho Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge, kandi kumenya uwera ni ubuhanga. Umurongo wa 11, nige uzakubwiriza iminsi nkakungura imyaka yo kubaho kwawe. 12, niba uri umunyabwenge ubwo bwenge ni wowe ubwigiriye ku bwawe, kandi nukobana ni wowe bizaberaho ubwawe. Yesu ashimwe cyane. Hano tumaze kuhabona amagambo aturangira ubwenge ubwaribwo. Kubera ko twabanje tubona ko n'umuntu wo muri iyi si uko yishakiye aza kugira inama, yageze abona urimo kubitekerezaho cyane kandi yani ari kutatekereza cyane, agahita avuga ngo nubura ubwenge, Imana iravuga ngo nubura ubwenge ngo nzakureka. Ariko tubashije kubona ubwenge Imana ivuga ko nuramukuretse izakureka ubwaribwo. Ni ukuvuga ngo iyo Imana ivuze ngo nubura ubwenge nzakureka, ni nk'uko n'ubundi igihe umuntu avuye mu byizerwa akaba atakibasha kugendana n'icyo ijambo ry'Imana risaba, uwo muntu aba yabuze ubwenge, kubera ko ubwenge tumaze kubona yuko ari ukubaha Imana
kandi kubaha Imana ari uko ari nako kuyizera, tukumvira ibyo itubwira. Twabonye ko kwizera kuzanwa n'iki n'ijambo, nk'uko mugenzi wacu watubanjirije amaze kubitubwira ko kwizera kuzanwa n'ijambo. Hano kuri iyi side ikurikiraho turahabona umugani w'umukire ndetse n'umukene. Tubisanga mu gice cye mu gitabo cya Luka igice cya 16 umurongo wa 22 ndetse kugeza kwa 31. Aratubwira ngo bukeye umukene arapfa, kugira ngo ku bantu bigize igitekerezo yakunda ko umukene ndetse n'umukire biboneka muri Luka 16 bazi uko ibyabanje haruguru y'amagambo mpereyeho uko bimeze. Haratubwira ngo bukeye umukene arapfa, abamarayika bamujyana mu gituza cya Aburahamu, n'umutunzi nawe arapfa araba arahambwa. 23. Ageze kuzimu arababazwa cyane, yubuye amaso areba Aburahamu ari kure na Lazaro ari mu gituza cye. 24. Arataka ati, Aburahamu sogokuru, mbabarira, wohereze Lazaro akoze isonga y'urutoki rwe mu tuzi antonyangirize ku rurimi, kuko mbabazwa n'uyu muriro. Aburahamu aramubwira ati, mwana wanjye, ibuka yuko wahawe ibyiza byawe ukiriho. Lazaro nawe yahawe ibibi, none aguwe neza hano, naho wowe urababazwa cyane. 26. Kandi uretse n'ibyo, dore hari umworera munini bikabije hagati yacu namwe, washyiriweho kugira ngo abashaka kuva hano kuza aho muri batabibasha, kandi n'abavaho batagera hano. 27. Nawe ati, ndakwinginze sogokuru, ngo nibura umwoherereze kwa data, kuko mfite bene data batanu, ababurire ngo nabo batazaza aha hantu ho kubabarizwa cyane. Uyu muntu atangiye kubona yuko yabuze ubwenge akiriho. Hanyuma Imana ikagenza ite? Ikamureka. Kubera ko kimwe mu biranga umuntu utagira ubwenge, nta n'urukundo yagirira bagenzi be. Niyo mpamvu turasukiye kuno mugani uboneka muri Luka igice cya 16. Ni rumwe mu rugero rugaragaza umuntu utagira ubwenge, nta n'urukundo agira. Kandi Imana idutegeka kugenza gute? Ntabwo ibitwingingira, idutegeka gukunda bene wacu, bene data, kuko ari kimwe mu biranga umuntu ufite ubwenge bwavuye ku Mana. Abari ubwenge bugira urukundo, ngira ngo mujya iyo murebye mu gitabo kiboneka ni igitabo cya Yakobo, niho batubwira iby'ubwenge buturuka mu ijuru ubwo ari bwo n'ikiburanga. Kimwe muri byo rero ni urukundo, kandi nanone anatubwira yuko umuntu ushaka ubwo bwenge wabubuze agomba kugusaba Imana. Ubwo ni bwo bwenge Imana itubwira ngo nubura nzakureka. Hanyuma Aburahamu, ndavuga umugwa mutunzi wabaye ku isi agatunganirwa ariko ntagire ubwenge buvuye mu ijuru, atangiye kubona yuko nyuma igihe yari akiriho yabuze ubwenge, none atangiye kugira bene wabo bakiriho, kuko we yamaze kubona ingaruka zo kutagira ubwenge. Atangiye kugira bene wabo bakiriho impuhwe, none atangiye gusaba Aburahamu ngo niyohereze umuntu wapfuye ngo agende agenze ate, ababurire batazazaho nawe ari ngababarizwe. Aburahamu aramubwira ati, ku murongo wa 29, bafite Mose n'abahanuzi babumvire. Amena. Bafite Mose n'iki? N'abahanuzi. Ndagira ngo nimuza kuba muhura n'imbogamizi zo kuba mutanyumva neza, mwaza kumbwira, hanyuma rifuza ariko iki cyigisho kitaza kujyana umwe
gicika cyangwa se amagambo avuge agiye kuvugirwamo hano ko twese aratureba. Hanyuma Aburahamu aramusubiza ati mbafite Mose n'abahanuzi. Mose n'abahanuzi se ni iki? Mose n'abahanuzi nta kindi kivugwa, ni rya jambo ry'Imana ari ryo rituzanira kwizera iyo twaryize. Iyo tutaryize ntitwagira urwo rukundo, ntitwanizera Imana kubera ko nyine tutigeze twizera cyangwa se ngo dusome ya magambo uwo tugomba kwizera yaduhaye. Nawe ati oya, sogokuru Aburahamu ahubwo nihagira uza akabasanga bazihana. Aramubwira ati nibatumvira Mose n'abahanuzi ntibakwemera n'aho umuntu yazuka. Ni ukuvuga ngo igihe umuntu atumviye Mose n'abahanuzi nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga, abantu nibatumvira Kristo cyangwa se ijambo rye bafite uzabaciraho iteka. Nta wundi uzabaciraho iteka ni ijambo rye. Nk'uko tubibona, nta wundi muntu uzigera uhagarara ngo acire urubanza abanze kumvira Kristo uretse ijambo rye. Kubera ko n'ubundi ikizarokora ubwoko bw'Imana ni ukumvira ibiri mu ijambo rye, tukabikora tubyizeye atari ukubyumva gusa ngo birangirire aho, nk'uko tumaze kubibwirwa na mugenzi wanjye wambanjirije. Tugomba gusanga ijambo ry'Imana akaba ryo dutoza kugira urukundo, tukanagira ubwenge, ubwenge buzatuyobora ku gakiza ariko Kristo. Muri Danieli nihanganira hari utuntu duke na tuke tugenda turi kugenda tungora, niyo mpamvu ndi kugira ngo ye Daniel gice cya kane umurongo wa 26 kugeza kwa 24. Hari amagambo avuga ngo kandi nk'uko bategetse ko igishyitsi n'imizi by'icyo giti bigumaho, niko ubwami bwawe buzakomeza kuba ubwawe. Iki ni igihe Nebukadinezari sekuru wa Belushazari yarotaga inzozi z'igiti kinini. Ubwo nanone nabazi amateka cyangwa se abize igitabo cya Daniyeli bakabona ibyabaye mbere y'uko Nebukadinezari yerekwa zino nzozi. Ngo maze kumenya ko ijuru ari ryo ritegeka, ngo nicyo gituma ngusaba gusa nicyo gituma ngusaba nyagasani ngo wemere inama nkugira kuzaho ibyaha byawe, gukiranuka kandi ibicumuro byawe ubikuzeho, kugirira abakene impuhwe. Iryo jambo rihayirayitinze ni ibara ry'umutuku, abakene kubagirira impuhwe, ahari aho uzungukirwa amahoro. Uyu Danieli yagiriye inama Nebukadinezari yuko nta kindi ari buze gukora uretse gukuzaho ibyaha bye byari bigiye gutuma ubuhanuzi cyangwa se inzozi yari yagize zimugirirwaho. Danieli yaramugiriye inama yuko abikuzaho kugira abakene impuhwe. Kandi twe tumaze kubona yuko mbere muri Luka igice cya 16 urya mutunzi yabuze ubwenge bwo kugirira abakene impuhwe, icyabivuyemo ngira ngo twakibonye. Aho yari ari yari amerewe nabi
atakibasha no kwibuka yuko aho yari ari mbere ataraza aho ari yari ameze neza. None Nebukadinezari nawe agiriwe inama yo kugirira abakene impuhwe byibura ko yakungukirwa amahoro. Muri Matayo 25 haratubwira ngo kuva ku 37 kugeza ku 40 abakiranutsi bazamubaza bati mwami twakubonye ryari ushonje turagufungurira cyangwa ufite inyota tuguha icyo kunywa kandi twakubonye ryari uri umushyitsi turagucumbikira cyangwa wambaye ubusa turakwambika kandi twakubonye ryari urwaye cyangwa uri mu nzu y'imbohe tuza kugusura. Umwami azabasubiza ati ndababwira ukuri yuko ubwo mwabikoreye umwe muri bene data abo boroheje bari hanyuma y'abandi ari jye mwabikoreraga. Imana itubwira yuko ibiri mu isi byose ari ibyayo. Niyo mpamvu itadusaba ku mafaranga kudufaranga nako rukeya twacu twifitiye rimwe na rimwe ari nayo tuba tudafite ntabwo Imana iyadusaba, ahubwo irashaka ko tugaragariza umutima w'impuhwe n'urukundo babandi badafite na duke twebwe dufite. Niyo mpamvu ababikoze nubwo atari cyo kizaba kiza kuko ntago imirimo yacu ari izaduhesha agakiza, ahubwo imirimo tuzakora niyo igaragaza ko twakiriye ku gakiza, harimo no kugirira impuhwe bene data babayeho nabi mu by'ubuzima aribo abakene. Igihe cyose uvuga ko uri umwe mu bategereje kugaruka kwa Yesu Kristo, igihe cyose uvuga ko ari umwe mu bategereje kugaruka kwa Yesu Kristo adakoze inshingano ye yo kugeza umutsima w'ubugingo ariryo jambo ry'Imana ku bantu batararimenya, aba agaragaza ko ataryemera kandi arimo arajyana ubugingo bwe mu irimbukiro. Impamvu tubashije kubona abakene haruguru bo mu by'ubuzima, ariko hari n'abandi bakene abakene Bibiliya yibandaho cyane aribo bakene mu bya mwuka batarabasha kugerwaho n'inkuru nziza y'agakiza ya Yesu Kristo ivuga yuko twacunguwe ko dukwiriye guhanga amaso ku musaraba akaba ariho dukura agakiza. Kubera ko umurimo umwanzi arimo arakora muri iyi minsi n'ubwo usanga abantu abumvisha ko ibyaha bakoze batazigira babasha kubona imbabazi zibibabarira ko Imana yabarakariye, ko batazigira babasha kubibabarirwa ko nta kindi bakora uretse kwigumira aho bari bagategereza ubupfu. Rero natwe igihe tuvuga ko twemera ubutumwa bwa Marayika wa gatatu buvuga yuko abantu bakwiriye gusanga Imana bakayihimbaza ko igihe cyo gucira imanza bari mu isi isohoye, tukababwira yuko Kristo nta kindi yakoze uretse kudupfira akaba ari we ncungu y'ibyaha byacu, ko dukwiriye kumwizera gusa. Igihe tudakoze uwo murimo tuba tugaragaza yuko tutemera ijambo ry'Imana, tutemera ubwo butumwa, kandi ko turimo turajyana ubugingo bwacu mu irimbukiro. Yohani igice cya gatatu guhera ku murongo wa 18 aratubwira ngo umwizera ntacirwaho iteka, utamwizera amaze kuyicirwaho. Ngo utamwizera amaze kuyicirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. 19 uko gucirwaho iteka nuko umucyo waje mu isi abantu bagakunda umwijima kurutisha umucyo babitewe n'uko ibyo bakora ari bibi. Icyo ni icya mbere, abantu bikundira umwijima kubera yuko ibintu bikorera ari ibintu bibi, babizi nabo ubwabo, bemeranya n'imitima inama yabo yuko ibyo bakora ari bibi. Kuko umuntu wese ukora ibibi yanga umucyo kandi ntaza mu mucyo ngo ibyo akora bitamenyekana, arashaka guhisha ibibi yikorera kubera ko yahisemo aho nyine. Umwanzi Satani yamaze kumwemeza yuko ibyo akora atabireka ngo bibarirwe, ahubwo yahisemo wa mwijima kugira ngo abari hakomeza gukorera ibibi bye yanze kubireka. Imana iturinde kuba muri uwo mubare. Ngari kukora iby'ukuri niwe uza mu mucyo
ngo ibyo akora bigaragaje uko byakorewe mu Mana. Bivuze ngo n'ukora ibyo yita ukora ibyo yita ko ari ukuri, nk'uko twabibonye haruguru, uwiyita ko ari umunyabwenge, ubwo bwenge n'ababukura ku Mana ahubwo aba ari ubwe ubwe. Bivuze ngo na hano baratubwira ngo ariko ukora iby'ukuri niwe uza mu mucyo, ngo ibyo akora bigaragare kuko byakorewe mu Mana. Ijambo ry'Imana yatubwira ngo tukimara kwizera twahindutse ibyaremwe bishya, ntituba tukiri abacu, ahubwo ibyo tuba dukora biba bivuye ku Mana. Na hano niko batubwira ngo ibyo bakora bigaragare kuko byakorewe mu Mana. Nubwo ngo n'icyo iyo twamaze kwakira Kristo, ibyo dukora ntibiba bikiri ibyacu, tuba tubikorewe na Kristo twakiriye. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ese abakene bavugwa aha ni bande? Ni abameze bate? Twari tumaze kubabona. Matayo 5 igice cya umurongo wa 3. Hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Abakene mu mitima bavuga ntabwo ari imitima y'ingiyi y'inyama, ni imitima igomba kwakira agakiza. Ariho haba ari cyo gice cy'umubiri w'umuntu ngira ngo mwene data Nyenzima Paul yarakigisha yagize kwigisha mu minsi ishize, agaragazamo umutima w'umuntu cyangwa se aho igice cyitwa umutima nama gikorera ku mubiri w'umuntu. Ntabwo ari umutima uyu nguyu w'inyama. Umutima ubuvugwa ni igice kiba hano imbere ku bwonko, aricyo gifata umwanzuro, aricyo nyine kiba mu mutima nama cyangwa se mu cyongereza consciousness. Niho haba consciousness, niho umuntu nyine afatira imyanzuro, agatekereza, akanaliza neza, akabasha gufata umwanzuro, afite icyo agendeyeho. Kubera ko umuntu utagira icyo gice ntabwo aba yuzuye, ntabwo aba ari muzima. Ahubwo Imana yaremanye umuntu wese umutima nama kugira ngo abashe kujya akora ibintu yabitekerejeho, afata umwanzuro w'ibyo azi neza. Rero uwo mutima nama ari nawo ufata umwanzuro wo gukurikira Yesu, cyangwa se agafata umwanzuro wo kuva mu byizerwa agakurikira ibyo yishakiye. Uwo mutima nama rero niho ijambo ry'Imana rivuga ngo hahirwa abakene muri iyo mitima, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Nibaramuka bakeneye, ariko ntabwo bazakena ngo birangirire aho, bagomba gukena. Ijambo ry'Imana ryagaragaje abo bakene, banagaragaza n'ikigomba guhembura abo bakene. Iyo mitima ikennye izahemburwa n'iki? Izahemburwa n'ijambo, kuko ari ryo rizabaha kwizera, bakizera Kristo ko ari we wapfiriye ibyaha byabo, hanyuma bakabona kuruhuka. Abantu bize igitabo cy'umugenzi neza barabibonye ko uburyo abayoboye umugenzi akamuyobora ku nzira y'umusaraba, mubwiriza butumwa akamuyobora ku nzira ayoboye umugenzi akamuyobora ku nzira y'umusaraba, ko bitageze aho ngo birangirire, ahubwo yarahageze atura ibyaha bye, amaze kubitura yumva araruhutse. Ariko nanone ntibyarangiriye aho, ahubwo yakomeje urugendo kugeza asoje akajya ku rurembo rwera Siyoni. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Umugani wa Lazaro n'umukire werekana ko muri ubu bugingo abantu bihitiramo umurage wabo w'ibihe byose. Aya magambo ari mu migani ya Kirisito page 129, ubwo ni kubakoresha soft. Ngo umugani wa Lazaro n'umukire werekana ko muri ubu bugingo abantu bihitiramo umurage wabo w'ibihe byose. Nta kindi gihe cyo kwisubiraho bazahabwa. Uwo mugani kandi werekana ko igihe kiri bugufi, maze abakire batisunga Imana bagakena, naho abakene bayisunga bagakira. Ariko Bibiliya ivuze gutya, ibigaragaza ko abantu bazakira mu buryo bwose, yaba mu buryo bw'umutima ndetse no mu buryo bw'ibi bitunga abantu mu by'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Kuko ntabwo Imana izatungisha abantu mu buryo bumwe gusa ngo ubundi busiga, ahubwo umuntu agomba kuzabonera amahoro muho aho yayaburiye hose. Imana igomba kuzahamuhera amahoro. Habayeho umugabo w'umukire wambaraga imyenda myiza y'ibitare n'iy'amabara, kandi iminsi yose agahora adamaraye. Ese mu byahishuwe hatubwira iki kuri uyu muntu uhoraga adamaraye? Abo turi kumwe, Imana yowe ntekerezo zacu ibashe kuduhishurira ku by'uyu muntu
ibashe kujyana intekerezo zacu izereke ku by'uyu muntu wahoraga adamaraye. Habayeho n'umukene witwaga Lazaro wari waramazwe n'ibisebe, yahoraga aryamye ku irembo ry'uwo mukire kandi yifuzaga guhazwa n'utuvungukira tuva ku meza y'umukire. Umukire yavugaga ko ari umwana wa Aburahamu, ntabwo yibwiraga, ntabwo yabwiraga nabi uwo muhanya usabiriza cyangwa ngo amwirukane. Nyamara kandi nta nubwo yigeraga amuha icyo akeneye. Iyi paragrafe tumaze gusoma iratugaragariza abakire bo mu buryo bubiri. Hano aho bamaze kutubwira kandi ngo yahoraga yiyambariye imyambaro y'amabara y'ibitare kandi ahora adamara iminsi yose, hari umukire uba mu byahishuwe ugaragaza ufitanye isano n'uyu mukire tubonye hano. Ariko nanone hari undi mukire ngo yahoraga avugaga ko ari umwana wa Aburahamu. Uyu nguyu nta wundi, ryari ishyanga ry'Abayuda ryari rihawe ubutunzi bwo kuzageza ku bantu, kubera ko ngo Imana yarabitoranyije kugira ngo Imana yarabitoranyije kugira ngo izanyuzemo ijambo ryayo n'umucyo w'agakiza ugomba kuzagera ku isi yose, hanyuma Imana irinyuze muri bo uzabone ko uwo mucyo ugera ku bandi. Ariko byaje kurangira ishyanga ry'Abayuda rihushije intego. Hano hasi batubwira ngo dusubije amaso inyuma tubona ko mu gihe cy'Abayuda bari barahawe inshingano yo kumenyesha no guteguriza isi yose mu mahanga yari abazengurutse ko Yesu Kristo yari agiye kuvukira ku isi nk'umucunguzi w'abantu. Nyamara ntacyo bigeze bamenyesha isi yose kugeza ubwo batunguwe bose. Ese ibintu mwumva bitababaje? Kandi ntabwo birangiriraho gusa, uyu munsi hari n'abandi nabo bahawe ubutumwa bagomba kugeza ku isi yose, ariko uyu munsi bakaba bari gukerensa inshingano bahawe. Turaza kuza kubireba. Yohani igice cya mbere umurongo wa 11, yaje mu bye ariko abe ntibamwemere. Kubera iki batamwemeye? Biteye agahinda nshuti zanjye. Ubwoko bw'Abayuda bwari bwarategereje kuza k'Umukiza mu gihe kirenga imyaka 1000. Ibyiringiro byabo byose bari barabishingiye kuri icyo gikorwa. Ndetse ngira ngo murabyibuka n'umurimo bakoraga mu buturo bwera wabaga urenguza kuri Kristo ugomba kuzagaruka, byose ku bantu babyize barabizi. Izina ry'uwo Mukiza bari bararishyize mu ndirimbo zabo no mu bahanuzi bwabo, mu migenzo yabo yakorwaga mu rusengero ndetse no mu masengesho bagiraga mu ngo. Nyamara igihe yabiyerekaga ntibarakamumenya. Yashimwe cyane. Kugeza igihe yarinze abiyerekera, bari bataragenza bate? Bari bataramumenya. Ukundwa n'ijuru yabereye ubwoko bw'Abayuda nk'ikigejigeji, nk'igishyitsi cyumburira mu butaka bwumye. Ntiyari afite ishusho nziza cyangwa y'igikundiro, kandi ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatumye tumwifuza. Yaje mube ariko ntibamumenye. Yo, mbega agahinda!
ubwoko bw'Imana bwahawe inshingano ariko ntibwakora icyo iyo nshingano yagenje ite yamahamagariraga gukora. Nyamara Imana yari yatoranyije Isiraheli, yari yarabashinze kumenyekanisha amategeko yayo mu bantu kimwe n'ibimenyetso n'ubuhanuzi bwavugaga iby'Umukiza. Imana yashakaga kubagira isoko y'agakiza mu batuye isi. Icyo Aburahamu yari mu gihugu cy'ubusuhuke bwe, icyo Yozefu yari mu gihugu cya Egiputa, icyo Daniyeli yabaye ari muri Babuloni, nicyo Abaheburayo bari bakwiriye kuba mu mahanga yarabakikije. Oh, mbega ngo barahusha intego. Icyo bari bategerejweho kwari ukumenyekanisha Imana mu bantu ubwo Uwiteka yabahamagaraga Aburahamu yamubwiye aya magambo ati ubwo Uwiteka yahamagaraga Aburahamu yamubwiye amagambo ati nzaguha umugisha kandi uzaba umugisha kandi muri wowe nimwo imiryango yo mu isi izaherwamo umugisha. Bivuze ngo Imana niyo yari ifite umugambi wo kugira ngo ihere isi yose umugisha, kubera ko ntabwo Imana yari ikunze ubwoko bw'Abayuda gusa kubera ikindi icyo ari cyo cyose, kubera ko bari batunganye oya, ahubwo bari babi nk'abandi bose. Ahubwo Imana yashakaga gukiza isi yose ariko ibinyujije mu bwoko bw'Abayuda, ariko tubona ko byarangiye bahushije intego. Nyamara Abisirayeli bashingiraga ibyiringiro byabo ku bikomeye byo mu isi. Kuva igihe binjiriye mu gihugu cya Kanani, bataye amategeko y'Imana bikurikirira inzira z'abanyamahanga. Imana yabohereje imiburo ikoresheje abahanuzi bayo, ariko biba iby'ubusa uko abanyamahanga bababaje babarenganya, ntacyo byababariye. Uko bahoraga Imana yaboherejaga imiburo abahanuzi bakabica, Imana igakoresha igikorwa cyo kubateza amahanga bazengurutse ngo abanyage abakureho ibyabarangazaga, ariko baratubwiye ngo ntacyo byabamariye. Ikangura ryakozwe n'amagambo ya Pawulo ari muri Antiyokiya y'Ipisidiya ryatumye ku isabato yakurikiyeho ab'umudugudu hafi ya bose bateranira kumva ijambo ry'Imana. Ariko Abayuda babonye ko abantu ari benshi bagira ishyari, ibaze ko ubwoko bw'Imana yari yaratumye ngo babwire abantu iby'ijambo ry'Imana, bumvaga ijambo ry'Imana riri kuvugwa n'abandi bo umurimo warabananiye, bo barakerenjeje ubutumwa bahawe, bakarakazwa n'uko abandi bari gukora umurimo bagakoze. Biteye agahinda nshuti zanjye, nshuti bene data, ni ibintu biteye agahinda kuko ijambo ry'Imana ratubwira ngo ibyabayeho cyane nibyo bizongera kubaho. Imana iturinde ko twaba mu mubare nk'uwo ubwoko bw'Abayuda bwabayemo, bugaragaza ko butizewe, bugaragaza ko butari bwo kwizerwa, kandi bugaragaza ko butazakora inshingano bwari bwahawe. Biteye agahinda cyane rwose. Ibaze ko abantu bari bateraniye kumva ijambo ry'Imana, ariko Abayuda babonye ko abantu ari benshi bagira ishyari, bagisha impaka ibyo Pawulo avuga bamutuka, ntabwo bageretseho kumugisha impaka gusa, ahubwo bagikagaho kumutuka kubera yuko
bari baranze ubwenge Imana yaboherereje bwagombaga gutuma bamenyesha isi yose ubwenge Imana yaboherereje, ariko kumenya ko Kristo yagombaga kuza akabakiza ibyaha, ahubwo babonye abandi bari kwigisha ibyo bakigishije batangira kugira iki, batangira kugaragaza nyine ubwenge buke no gutukana birangwa n'umuntu utagira ubwenge. Ariko ngira ngo twamaze gusobanukirwa ubwenge buvugwa ubwaribu. Ibyo biboneka mu gice ibyakozwe mu gice cya 13 umurongo wa 44 kugeza kwa 45. Pawulo na Barinaba bavuga bashize amanga bati byari bikwiriye ko bari mwe mubanza kubwiriza ijambo ry'Imana, kubwirwa ijambo ry'Imana, ariko none ubwo muryanze kandi nimwirebe ko mukwiriye ubugingo buhoraho, ngaho duhindukirira abanyamahanga, kuko ukuri ariko umwami yadutegetse ati kuko uku ari uko umwami yadutegetse ati ngushyiriyeho kuba umucyo w'abanyamahanga ngo ujyane agakiza kurinda ugeze ku mpera y'isi. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nubwo Abayuda Satani yabifashishije akora umurimo we wo kudashaka ko isi yose imenya agakiza, ariko burya iyo Satani arimo araca ibikuba ashaka kugira icyo ageraho, Imana ibibyaza umusaruro. Niyo mpamvu itagihangana nawe kubera ko izi yuko nta mbaraga afite zo gukoma mu gukora umurimo w'Imana. Nguko kurimbuka kw'Abayuda aho kwatangiriye, kwakurikiwe n'irimbuka rya Yerusalemu naryo ryabanjirijwe n'ibimenyetso bikomeye bibaburira ko bagiye kurimbuka. Intambara ikomeye page ya 17 kugeza ku ya 31. Abantu bize icyo cyigisho cyangwa se ababona umwanya, intambara ikomeye ntoya kuva kuri page ya 17 kugeza 31 bavuga iby'uburyo Yerusalemu yarimbutse. Nyamara benshi ntibyigeze bigira icyo bibamarira barimbukiyemo, kuko ucirinjije amarenga, ni umugani w'Ikinyarwanda, ucirinjije amarenga amara ibinonko. Ese injiji ishobora kuba imwe mu bagaragaza abanyabwenge? Oya, ahubwo nyine ubujiji twabonye yuko kubaha Uwiteka ariko kumenya ubwenge, kandi kuva mu byaha ariko kujijuka. Ucira injiji rero amarenga agomba kumara ibinonko. Injiji ntigira ubwenge bwo kubasha gusobanukirwa ikiri kubwirwa, ahubwo nyine intamenya cyangwa se injiji bigomba kurira ku muziro nk'uko umunyarwanda yabivuze. Ese araha wihuriye n'abavuga ko bizeye ubutumwa bwa marayika wa gatatu muri iki gihe, muri iki gisekuruza cyacu? Reka nabyo tubirebe. Ubwoko bw'Imana bwitondera amategeko yayo. Yesaya 58 igice cya 6 kugeza kwa 14 aratubwira ngo Imana ifite itorero ku isi ryerereza ibendera ry'amategeko yasiribanzwe kandi rikereka isi na rikereka isi ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Iri torero ririho kandi rwose ryatoranyijwe gukora uyu murimo, nk'uko Abayuda bari baratoranyijwe gukora umurimo n'ubwo igihe cyageze bakawanga. None se kuba Abayuda barawanze hari aho bihuriye n'icyo naho itorero ryasigaye n'icyo rigomba gukora naryo? Reka turebe. Kuri ubu mu isi hariho itorero rimwe rukumbi rihagaze mu cyuho, rigatunganya ikibanza kandi rikongera kubaka amatongo ya kera yari yarasenyutse. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ubundi butumwa batwaye buburira abantu ko isi igiye kurimbuka. Ezekiyeli igice cya 3 kuva umurongo wa 16 kugeza kwa 21. Ariko ndakeka naribeshye igice, kuko ntabwo ari igice cya gatatu, ntabwo ari igice cya gatatu,
ni igice cya 33. Yee, Imana ihabwe icyubahiro. Ni igice cya 33 Ezekiyeli umurongo wa 16 kugera ku murongo wa 21. Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, uvugane n'ubwoko bwawe ubabwire uti, ninteza igihugu inkota, abantu bo mu gihugu bakishakamo umuntu ngo bamugire umurinzi. Nabo n'inkota ije iteye igihugu, akavuza impanda ngo aburire abantu, maze uzumva ijwi ry'impanda wese ntiyite ku mbuzi, inkota yaza ikamurimbura, amaraso ye aba ari we azabazwa. Yumvise ijwi ry'impanda ariko ntiyita ku mbuzi, amaraso ye aba ari we azabazwa. Ariko iyo yumvira imbuzi aba yarakijije ubugingo bwe. Ariko umurinzi nabo n'inkota ije ntavuze impanda, rubanda ntiruburirwe, inkota niza ikagira umuntu irimbura, uwo muri bo muri bo azaba arimburiwe mu bibi bye. Ariko amaraso ye nzayabaza uwo murinzi. Oh, mumbabarire, nago nari nabonye yuko nakuyeho screen kandi tugomba kujyana. Mumbabarire, nago nari nabibonye. Twari tumaze kubona ibyo bavuga ko batoranyijwe kuba barinzi, ko nibaramuka badakoze umurimo wabo wo gukora wo kuburira abantu ko bagiye kurimbuka, hanyuma uzarimburwa n'inkota ataraburiwe bizabarwa kuwakagombye kuba yaraburiye abandi, ariko ntagenze ate, ntababurire. Ese turi kumvika neza? Turacyari kumwe? Ndagira ngo mubingaragarize kugira ngo mbone nkomeze. Yego, ndabona mumbwira muti turi kumwe, Imana ibahe umugisha. Nariho mvuga ni umurinzi watoranyijwe kuba umurinzi w'inkike, naramuka akoze umurimo we, umuntu akaburirwa, icyo gihe uburiwe naramuka adakoze iby'imbuzi imusaba ngo ahunge, inkota izamurya ariko amaraso ntazabarwa ku wamuburiye. Ariko ugomba kumuburira natamuburira, inkota ikaza ikamurya, uzapfa azapfa azize ibyaha bye, ariko uri ku nkiki umurinzi azabazwa amaraso y'urimbutse. Hano rero turabwirwa ngo nuko rero mwana w'umuntu, nagushyiyeho kuba umurinzi w'umuryango wa Isirayeli ku murongo wa 7, nuko wumva ijambo riva mu kanwa kanjye ubanyihanangiririze. Nimbwira umunyabyaha ni wa munyabyaha we upfa kuzapfa, maze nawe ntugire icyo uvuga cyo kuburira umunyabyaha ngo ave mu nzira ye, uwo munyabyaha azapfa azize ibyaha bye, ariko amaraso ye ni wowe nzayabaza. Imana ntabwo ijya ikebakeba, izatubaza amaraso y'abantu tujye tuburira, kubera ko ni inshingano twahawe. Twagize amahirwe yo kumenyeshwa uwo mucyo, ako gakiza tugomba kumenyesha abandi, kuko umwanzi Satani ari mu murimo wo kuzimangatanya intekerezo z'abantu ngo batamenye uwo mucyo. Nituramuka tudakoze umurimo wo kubarasira uwo mucyo w'ijambo ry'Imana, tuzaba dukoze iby'umwanzi wacu arimo arakora. Tuzaba tubaye umwe nawe, ubwo bivuze ngo tuzanahabwa ibihano nawe azahabwa. Ngo ariko nuburira umunyabyaha ngo ahindukire ave mu nzira ye, nadahindukira ngo ave mu nzira ye azapfa azize ibyaha bye, ariko weho uzaba ukijije ubugingo bwawe. Nuko rero mwana w'umuntu, ubwire umuryango wa Isirayeli uti, uku niko
mvuga ngo ibicumuro byacu n'ibyaha byacu nitwe biriho kandi bitwica nabi. None se twabasha dute kubaho? Ubabwira uti, umwami Uwiteka aravuga ati, ndirahiye sinezezwa no gupfa k'umunyabyaha. Imana ihabwa icyubahiro, ntabwo inezezwa no gupfa kwacu, ahubwo n'impamvu yatanze umwana wayo. Yatanze umwana wayo kugira ngo dukire, tutazapfa tuzize ibyaha byacu, kandi Imana yaratanze incungu y'ubugingo bwacu. Izina ryayo rihabwa icyubahiro. Imana iraturangira aho gukirira kuri. Imana ntabwo inezezwa no gupfa k'umunyabyaha, ahubwo inezezwa n'uko umunyabyaha ahindukira akava mu nzira ye maze akabaho. Nimuhindukire mugaruke muve mu nzira zanyu mbi, kuko mwarinda gupfa. Kuki mwarinda gupfa mwaba inzu ya Isirayeli mwe? Uyu munsi ntabwo habwirwa Isirayeli yo mu by'umubiri, ahubwo harabwirwa Isirayeli yo mu by'umwuka, aribo bakiriye agakiza, cyangwa se abahatoranyirijwe kubwiriza abandi inkuru y'agakiza, nibo b'Isirayeli mu by'umwuka. None tugiye gukomeza n'ingingo ivuga ngo uko bagirira nabi abahanuzi n'intumwa z'Imana zabatumweho, zibabwira nyine kujya kumvira ubutumwa Imana ishaka ko bajyanira isi yose, kuko bo bari bananiriye. Tubona yuko mu ijambo ry'Imana ngo Imana yabyuka kare kare cyane, igatuma ifite impuhwe z'ubuturo bwayo ndetse ifite n'impuhwe z'ubwoko bwayo. Ese si ikimenyetso cy'uko Imana itifuza ko umunyabyaha yapfa, ahubwo irifuza yuko umunyabyaha yabona ubugingo buhoraho akagaruka mu rugo? Ngabakomeza isabato yo muri Bibiliya, ni mu ntambara ikomeye, page 116, umurongo ni paragrafi ya kabiri, kuri page 116 paragrafi ya kabiri niho, ubwo ni muri soft, ariko niho abantu bafite soft nibo turi buze kujyana kuri aya magambo. Yego, tugiye kureba uko bagirira nabi abahanuzi babatumweho. Abakomeza isabato yo muri Bibiliya bazaregwa ko ari abanzi b'amategeko na gahunda, ko babangamiye imibereho myiza ya rubanda, ibyigenge kandi byangiritse, kandi bakaba ari bo batuma Imana igiye gucira isiho iteka. Oh, mbega gahinda! Mbese ntabwo bibabaje ko abantu bakomeza isabato y'Imana bazabaregwa n'abo bahoze bavuga ko bizera kimwe? Mbega gahinda! Ngira ngo tumaze kubona uburyo Pawulo wa munyamahanga akaza kumenya ubutumwa bwiza. Pawulo wari umwe mu bahawe inshingano yo kubwiriza ubutumwa bwiza, gusa bikaza gutangira arimo arenganya abo yakabwirije ubutumwa, cyangwa se abakagombye nyine kubwigishwa, ariko nyuma akaza kubonekerwa n'umucyo, hanyuma agakora icyo inshingano yamusabaga yagombaga kugora, atangiye kubwiriza ubutumwa bwiza. Abo mu bwoko bwe nibo batangiye kujya bamuburanya, bamutuka, kubera ko yari yamaze kumenya gusobanukirwa inshingano ye arimo arayikora. None n'aha ngaha bari kutubwira iby'ubwoko bwa Isirayeli bwo muri iki gihe, nabo nta kindi bakora uretse, kandi ibyo batubwira mu ntambara ikomeye buriya ntabwo ari ibintu tugomba gutegereza ko bizaza kera, ahubwo ni ibintu byatangiye gusohora. Nshuti bene data, mbese ntibiteye agahinda? Ubwitonzi bwabo no gushikama mu byo bizera bazabyita gukabya.
kutava kwizima no gusuzugura ubutegetsi bazaregwa ko bahinyura ubutegetsi ababwiriza barwanya amategeko y'Imana bazatangariza ku ruhimbi ko abantu bafite inshingano yo kumvira ubutegetsi bw'isi n'ubushyizweho n'Imana. Icyo ngicyo ijambo ry'Imana riragihamye. Ariko se ko Imana yisaba ubwoko bwayo gutanga ibya Kayizari ndetse n'iby'Imana tukabiha Imana, none ubwoko bw'Imana bukwiriye gukora iki muri iki gihe? Igihe Kayizari ashaka ibye agashaka n'iby'Imana, Imana iduha ubwenge bwo kubasha gukora igikwiriye muri iki gihe kigoye cy'intambara umwanzi Satani yashoje muri kino gihe afite cy'imyaka 60, Imana yamuhaye kugira ngo agaragarizemo ibyo yagombaga kuzaha abantu igihe yavugaga ko ashaka gufata intebe ya Kristo. Mbese ibyo agaragaza uyu munsi ni ibyo yari kuzatanga n'ubundi igihe aza gufata iyo ntebe, ariko Imana ishimwe ko itamukundiye. Mu nteko ishinga amategeko no mu nkiko z'ubucamanza abakomeza amategeko y'Imana bazavugwa nabi, bazacibaho iteka. Ariko iteka bazacirwaho ritandukanye n'ibyo abanga cyangwa se abakerensa amagambo ava mu kanwa k'Imana bazacirwaho, ngo amagambo yabo azagorekwa. Ni ukuvuga ngo ibyo bazabaregwa ntabwo bazaba ari iby'ukuri, kubera ko bazi yuko n'ubundi nibaramuka bavuze ibyo baregwa by'ukuri kuzaba ari ukuri gukwiriye gukiza abantu, ariko bagomba kuzabigoreka kugira ngo abantu bumve yuko ibyo bakoze ari amahano, nyamara bababeshyera. Bazabakeka imigambi mibi batigeze. Mbega uburyo biteye agahinda! Ariko izaba ari intangiriro yo kurokoka k'ubwoko bw'Imana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ubwo umugaru uteye ubwoba uzaba wegereje. Inteko nini y'abantu bavuga ubwabo ko bizera ubutumwa bwa marayika wa gatatu, ariko bakaba batarejejwe binyuze mu kumvira ukuri kwa kuri cyo kutubwira ngira ngo twakubonye, ngo bazava ku kejo maze bifatanye n'abarwanya ubwo butumwa. Ubwo bazifatanya n'ab'isi kandi bagahuza n'ab'imigambi, bazaba babona ibintu kimwe, maze ubwo ikigeragezo kizabageraho bazaba biteguye guhitamo ibyo ikiboroheye ari cyo ruhande rurimo benshi. Bazaba biteguye kwinyurira mu nzira ngari, kandi inzira ngari twabonye yuko inyuramo umubare nyamwinshi. Rubanda nyamwinshi rwibera hehe? Rwibera mu nzira yagutse. Ariko inzira ifunganye tubona abayinyuramo, abangaba ubwoko bw'Imana bazaba kurenganywa, niyo nzira buzaba bwarahisemo n'ubwo igomba gusoza ibaganisha ku bugingo buhoraho. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ng'abantu bafite impano ndetse bazi kuvuga neza, bahoze bishimira ukuri, bazakoresha izo mpano zabo mu gushuka no kuyobya abantu benshi. Bazahinduka abanzi bakomeye babo bizera kimwe. Ubwo abakomeje isabato bazajyanwa mu nkiko gusobanura kwizera kwabo, abo bahakanyi bavuye mu itorero nibo bazaba ari inkoramutima za Satani zizabarega kandi zikabashinja zikoresheje amagambo y'ibinyoma no kubashyashyariza kugira ngo babateze abayobozi. Mbega agahinda! Ariko ntabwo ubwoko bw'Imana bukwiriye kugira ubwoba ngo ni uko buzajyanwa amagereza n'ahandi. Umuntu wigishije icyigisho kuri The Last Call ejo hashize ku isabato, hari amagambo yavuze nakunze. Aravuga ngo igihe Kristo azaba agarutse agomba kuzasanga ubwoko bwe ahantu hatatu. Mbese aho hantu ni ahahe ku bantu bahazi? Kugira ngo mbone ko tukiri kumwe, ndashaka ko munyereka ngo abantu hatatu
Imana ya Kristo ubwo azaba agarutse agomba kuzasanga abantu kugira ngo ndebe ko muhazi cyangwa se ndebe ko tukiri kumwe. Yego, Jonas urakoze cyane ati muri gereza ahandi mu bituro. Yego, Yesu ashimwe cyane. Yego, Yesu aguha umugisha. Denis ati ni mu bihanamanga na Jonas ati mu bihanamanga. Yego rwose, ngaho ahantu hatatu Imana igomba kuzasanga abantu bayo. Atari uko itabifuriza ubuzima bwiza ngo babe bari muri ano magorofa n'abandi batuyemo, ahubwo ni uko isi izaba yamaze kubarambirwa kugeza ubwo Kristo azaza akabwira Satani ati abantu banjye ntabwo bakwiriye kuba bakiri muri ino si, ndaje nje kubatwara. Bamwe Imana izaba yarabonye ko badashobora kwihanganira ibigeragezo bituri imbere ihitemo ko bazabasinziriye, abandi ihitemo ko bagomba kujya kubwiriza ubutumwa bwabo mu magereza, kuko ngo gereza zizaba zahindutse inzu za cyami. Yesu ahimbazwe, Yesu aguha icyubahiro cyane. Ntabwo zizaba zikiri amagereza, ahubwo zizaba zahindutse inzu z'ubwoko bwe, ndetse zizaba zahindutse ahubwo kuko Imana bugomba gukoranyirizwa butegurizwa kuzamukanwa bujyanwa mu ijuru. Ahandi ni mu bihanamanga, kubera ko ngo ijambo ry'Imana rivuga ngo n'isi ntizabikwiriye ko bayibamo. Yesu ashimwe cyane. Ruguru tumaze kubona yuko bazabaciraho iteka babarega ibinyoma, bavuga ko bakwiriye kuvaho, ko ari bo bifuza batuma isi iterwa icirwaho iteka n'Imana. Ariko umunsi tujye kubona ahatubwira ngo gucirwaho iteka ko bavuga ko bizera ubutumwa bwa marayika wa gatatu ariko babeshya. Ibyo nibyo niyongereyeho, ariko n'ubundi basaba babeshya ko ntabwo baba bavugisha ukuri, hanyuma ngo Imana ibacireho iteka. Mu gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka ku kagingo k'111 hari amagambo avuga ngo akoresheje imyanzuro itarimo kwibeshya na guke, Uwiteka ari kubara ibyaha by'amahanga yose. Mu gihe imbabazi ze zikomeje guhamagarira abantu kwihana, uko kubara ntiguhagarara, ariko ubwo umubare wagenwe n'Imana uzabushyitse. Icyo gihe nibwo umurimo w'umujinya wayo uzatangira. Ubwo se ni ukwe gucirwaho iteka kuzagira ingaruka zikomeye? Tubonye gucirwaho iteka ku buryo bubiri, ariko ndagusaba ngo kubwo kubwizwa n'ijambo ry'Imana no guhabwa ubwenge nayo, Mwuka Wera tuyobore ruhande tugomba guhagararaho muri iki gihe, kugira ngo tumenye uko aho tugomba guhagarara naho tugomba kuzacirwaho iteka. None se niba uzacirwaho iteka n'ab'iyi si, ariko bikarangira Imana ikubwiye ngo isi ntukwiriye kuyibamo, taha ngwino umugaragu mwiza nkwegurire byinshi, cyangwa se ugahitamo kuba wahagarara mu ruhande rurwanya Imana ukazacirwaho Imana? Amahitamo yawe, Imana ikuyobore neza, ndetse twese ko turi hano ndabifuriza ko Imana yatuyobora neza. Nanone mu gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka ku kagingo nanone ku 112 haratubwira ngo Imana ibitse inzibutso z'ibyaha by'amahanga. Imibare irakomeye, irakomeza kwiyongera byo mu ijuru. Ye nge nge
imibare irakomeza kwiyongera mu bitabo byo mu ijuru, kandi mu gihe itegeko rizatangwa ko kutaruhuka umunsi wa mbere bizahanirwa, icyo gihe nibwo igikombe cyabo kizaba cyuzuye. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro, uko abisi babarira ubwoko bw'Imana, uko umwanzi abafitiye imigambi mibi ubwoko bw'Imana, niko n'Imana irimo irabara ibyo umwanzi n'abakozi be n'abafatanyabikorwa be barimo barakora, kugira ngo igihe cyabo nikizaba cyuzuye bazahabwe ibibakwiriye. Ku kagingo k'ijana 13, Imana iri kwandika mu bitabo ibyaha by'amahanga. Igihe nikigera ubwo gucyanirwa kuzaba kurenze ingabano z'imbabazi z'Imana zari zarashyizweho mbere, kwihangana kwayo kuzarangira. Mu gihe umubare w'ibyaha byanditswe mu bitabo byo mu ijuru uzaba umaze kuzura, umujinya w'Imana uzagurumana. Ku gihamya cy'ijana 14, ubona nubwo Imana yihanganiye umunyabyaha igihe kirekire, hariho urugero umunyabyaha adashobora kurengaho. Iyo urwo rugero ruheruka rugezweho, nibwo amahirwe y'imbabazi arangira, maze hagatangira umurimo w'ubutabera. Ntabwo kuba igihe cyo guhana abanze kumvira Imana kizaba kigeze, ntabwo ari ikimenyetso cy'uko Imana imbabazi z'Imana zigira iherezo. Imbabazi z'Imana n'urukundo byayo ntibigira iherezo, ahubwo hazaba hasohoye ijambo riboneka mu itangiriro igice cya 6 rivuga ngo, ku murongo waho wa 3 uvuga ngo, Uwiteka aravuga ati, umwuka wanjye nazahora aruhanya n'abantu iteka ryose, kuko ari abantu b'umubiri. Ibyo bahora bibwira ni bibi. Ntabwo rero Imana izakomeza kuruhanya nabo. Icyo yashyizeho ni limite y'intekerezo zabo n'amahitamo yabo, ariko ntabwo imbabazi z'Imana zijya zigira iherezo. Ku gasobeka 15, haravuga ngo, igihe kirageze ubwo abantu mu mafuti yabo no mu bukobanyi bwabo bazagera ku rugero rw'ubugome Uwiteka azabemerera atazabemerera kurenga, nibwo bazamenya neza ko ukwihangana kwa Yehova kugiraho kugarukira. Ariko ntabwo ari ukwihangana k'urukundo rwe, ahubwo ni ukwihanganira gutegereza abantu. Amahitamo yabo ni mabi, ntago ajya arangira guhitamo nabi. Rero Imana iduhitishemo neza, iduhe guhitamo no gufata imyanzuro ikwiriye. Nabonye ko uwari utunze inkoreragahato atazagira icyo asubiza ku bw'ubugingo bw'inkoreragahato yakomeje guheza mu bujiji, kandi ibyaha by'inkoreragahato bizagerekwa ku mutwe wa shebuja. Aya ni amagambo aboneka mu nyandiko z'ibanze paji 212 paragrafu ya mbere kuri cya gitabo ngo ni mu ka gatabo k'umutuku, ariko ahangaha ndi kwifashisha soft. Ngo inkoreragahato, ntago ufite izo nkoreragahato cyangwa se abo bacakara ntago azagira icyo yireguza ku bw'izo nkoreragahato yakomeje guheza mu bujiji. Ahangaha n'ubundi bararengurira kuri bwa bwoko bw'Imana yahishuriye agakiza, ariko bakakigumanira ntibakamenyeshe abandi banyamahanga. Abo banyamahanga ari nabo bagereranywa n'izo nkoreragahato. Rero niba ubwoko bw'Imana bwarahawe umuburo bugomba kugeza ku isi yose, nibaramuka batabugejeje ku isi yose nk'uko bisabwa, izo nkoreragahato niziramuka zitamenye Imana, bizabazwa wa wundi wahawe inshingano yo kubagezaho ubwo butumwa. Nubwo nanone Imana ivuga iti, Imana ntishobora kujyana mu ijuru inkoreragahato yahejejwe mu bujiji no guheneberezwa, kandi itagize icyizi cyerekeye Imana cyangwa Bibiliya, ibitewe gusa no gutinya gukubitwa na shebuja ndetse no kuba
mu rwego rwo hasi cyane kurusha inyamaswa. Ni ukuvuga ngo ntabwo Imana izihanganira ngo ubuzima yari ibayemo ivuge ngo ndamugirira impuhwe ngo mujyane mu ijuru, kwabonye ko umunyabyaha azazira ibyaha bye. Ariko utaramuburiye kandi yari afite inshingano yo kumuburira, ubu ngubu agomba nawe gusangira ingaruka z'ibyaha no kutamuburira n'ubu ngubu usarimbuka. Ngahubwo Imana ikorera iyunkorera gahato ikintu gihebuje ibindi Imana yuje ibambe ishobora gukora. Yemera gufata iyunkorera gahato nk'itayige zibaho, naho shebuja we agomba kubazwa n'ibyago birindwi, agomba kubabazwa n'ibyago birindwi biheruka, maze akazazuka mu muzuko wa kabiri, kandi akazabazwa n'urupfu rwa kabiri ruteye ubwoba cyane. Ubwo nibwo ubutabera bw'Imana buzaba bwubahirijwe. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ntabwo mu ijuru Imana izemera ko hajyayo abatarigeze kumenya na gato iby'ubwoko by'ijambo ry'Imana n'agakiza, kandi barahawe ayo mahirwe. Ariko utarabagejejeho iyo nshingano, utarabagejejeho ubwo butumwa kandi nawe yarahawe iyo nshingano, agomba kuzazira ibye. Agomba kuzazira kuba ataragenje ate, kuba atarakoze inshingano ye. Nk'uko mu ndirimbo itubwira ngo vuga Yesu gusa, vuga ibya Yesu gusa, hari igice cya nyuma gisoza kitubwira ngo kwirengagiza inshingano bitesha agaciro. Rero nuramuka wirengagije inshingano yawe, imbere y'Imana uzata agaciro, kandi mu ijuru ntabwo azigera ajya abadafite agaciro. Imana idushoboze kugira amahitamo akomeye cyane. Ngaha niho kwihangana kw'abera kuri bitongera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Ibyahishuwe 14 umurongo ni wa 12. Abizera umwami Yesu by'ukuri ntidukwiriye gutinya no gushenjagurwa n'ibitubaho muri uru rugendo, kuko Imana Data itazabura kudutabara ibitugeramiye ngo biduhitane. Kuko umurimo dusabwa n'Imana ni ukwizera uwo yatumye, ari we Yesu Kristo gusa. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Iryo jambo riboneka muri Yohani igice cya 6 umurongo wa 28 kugeza kuwa 29. Ubusobanuro bw'ingorane kuburagizwa n'ubuzima. Aya ni amagambo dusanga nanone mu gitabo Yego mwene Data urakoze cyane. Kutita ku nshingano bitesha agaciro. Nibyo, urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Bikunyereka ko turi kumwe. Rero mu gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka hari amagambo ari kugasobeka 110 akatubwira ngo ubusobanuro bw'ingorane kuburagizwa n'ubuzima. Ingorane zose zo kuburagizwa n'ubuzima bwo mu mibereho zizasobanuka. Bizasobanuka ryari? Ubwoko bw'Imana buzabusohoye mu murwa wera Siyoni. Aho twabonye urujijo no gucika intege, aho twagize kudahuza mu bitekerezo n'imigambi itarasohojwe, tuzabibonamo umugambi ukomeye, ubushake bw'ikirenga kandi bunesha n'umushyikirano uva ku Mana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Aho ngaho Yesu azatuyobora iruhande rw'uruzi rw'ubugingo ruva ku ntebe y'ubwami y'Imana, kandi azadusobanurira ubutabazi butagaragara bwakorewe kuri iyi si n'umugambi w'Imana, kugira ngo idushoboze gutunganya ingeso zacu kuri iyi si. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ibyaduteye urujijo byose mu migambi y'Imana bizasobanuka mu isi y'ahazaza. Yesu ashimwe cyane. Imana izadusobanurira ingorane zose twagiye duhura nazo
mu by'ubuzima, aho twibwiye yuko tugiye gucika intege ndetse no gutangara ko Imana tutakibonye, ariko ngo Imana izatwereka ko yuko yari irimo irakora umurimo ukomeye cyane utagaragaza utagaragarira amaso yacu. Ibintu biruhanyije gusobanukirwa, ubwo nibwo bizabonerwa ubusobanuro bwabyo. Niyo mpamvu ubwoko bw'Imana bukwiriye kwizera. Kandi ikindi gikomeye buriya, ntabwo muri iyi si duhamagarirwa kugeragezwa. Oya, umuntu wese uriho muri ubu buzima agomba kugerwaho n'igeragezwa, ariko ubwoko bw'Imana buhamagarirwa bugomba kugira intwaro imwe itagirwa na buri wese, ni intwaro yo kwihangana. Kandi ntabwo wabwira umuntu ngo ihangane arimo aranyura mu byiza. Oya, umuntu agomba kwihangana nyine arimo arahura n'umugerageza n'imvune n'ibimubabaza. Niyo mpamvu rero ubwoko bw'Imana bugomba kugira intwaro ikomeye cyane ariyo yo kwihangana. Rero ngo ibintu biruhanije byatugoye gusobanukirwa, ubwo nibwo bizasobanuka, nibwo bizabonerwa ubusobanuro bwabyo. Tuzagaragarizwa ubwiru bw'ubuntu bw'Imana, aho intekerezo zacu zishira zabonaga urujijo gusa n'amasezerano atarasohojwe, tuzahabona ubwumvikane bwuzuye kandi bwiza bihebuje. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Kristo azagaragaza yuko aho twabonaga intege nkeya, aribwo Kristo yarimo akora umurimo we mu bwiru bukomeye cyane. Ariko nubwo twebwe tuzaba tubona yuko ari ibintu bidasobanutse, izo ngizo zizaba ari inzira ziruhanije z'umwanzi Satani agira ngo yereke ubwoko bw'Imana yuko ntaho buragera. Nyamara Kristo we azaba arimo arageza umurimo we ku musozo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Tuzasobanukirwa ko urukundo rutagira akagero arirwo rwagennye ibigeragezo bigaragara nk'aho birusha ibindi gukomera. Njya nshimira Imana cyane yuko yabanye nanjye uyu munsi. Amagambo ndi kubasomera nayamenye ubwo twari hakurya iriya ndi kumwe na bagenzi banjye, nibwo najyaga nkunda gufata ibitabo nkasoma Imana ikanzanga ikansobanurira. Ubwo nasomaga rero igitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, nibwo aya magambo nayabonye ndetse mfashijwemo na mugenzi wanjye uwo Bahati Jonas, nibwo nabashije gusobanukirwa n'amagambo. Ubwo twajyaga duhura n'ibitugerageza cyane nkacika intege, kubera ko buriya Satani nyine iyo muri kumwe muri benshi agomba gufatira kuri umwe kugira ngo abashe kubashyira hasi mwese, yajyaga akunda kuneza ibigeragezo cyane no kunyereka yuko kwizera kwacu kugeze ku iherezo ntacyo tugikwiriye kuba tukimaze. Ibyo turimo tugana nabyo bigiye kurangira, tugiye gutsindwa. Ariko Imana ikongera ikansanga inyuze mu bagaragu bayo twari kumwe, bakanyereka amagambo nk'aya ngaya, nkongera gusubizwamo intege. Imana ibaha umugisha, kandi ndahabya nashidikanya yuko nitutagwa isari tuzaganira ndetse tukanezererwa hamwe, ubwo tuzaba tugize kuri mu rurembo Siyoni. Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu. Ngo mu gusobanukirwa kwinginga kukora ibintu byose agira ngo aduheshe ibyiza, tuzanezezwa no kugira ibyishimo bitavugwa mu cyubahiro cyuzuye. Igihe ayo magambo nayo nsomye ruguru, nayo mu byaduka byo mu minsi y'imperuka, andi ngiye gusoma ni amagambo aboneka mu ntambara ikomeye. Ubwo amategeko ya leta zo ku isi azaba atakibasha kurinda abakomeza amategeko y'Imana mu bice byose by'isi, hazaba umuvurungano wo gushaka kurimbura ubwoko bw'Imana. Ubwo igihe cyagenwe n'itegeko teka kizaba cyegereje, abaturage bazagambana rwihishwa ngo babatsembe hakiri kare. Hazaba hagambiriwe ko mu ijoro rimwe gusa hazaba ubwicanyi buzaba butababarira n'umwe. Bamwe mu bantu b'Imana bazaba bafungiwe mu kafo zicuza umwijima,
abandi bamwe mu bantu b'Imana bazaba bafungiwe muri kasho icuza umwijima ngira ngo icyo twakibonye yuko aho ngaho ni hamwe mu bwo aho mu hantu Imana igomba kuzasanga ubwoko bwayo bazaba bari muri kasho zicuza umwijima abandi bazaba bihishe mu mashyamba aho saha kabiri no mu bihanamanga bakomeje gutakambira Imana ngo ibarinde mu gihe ku mpande zose z'isi abantu bitwaje intwaro z'intambara kandi bayobowe n'abamarayika ba Satani bazaba barimo kwitegura kuba kubamarira ku icumi icyo gihe nibwo Imana nibwo Imana ya Isirayeli izarogoya imigambi yabo ikarengera ubwoko bwayo yatoranyije izina ry'Imana rihabwa icyubahiro ntabwo Imana izigera yemera yuko Satani azakomeza gutobanga ubwoko bwayo ngo ni ukubera yuko agufitiye umujinya aburakariye ntabwo Imana izakomeza kumukundira icyo kintu ahubwo umugambi afitiye ubwoko bw'Imana uzaba ugeze ku iherezo wo kuburimbura azaba ageze ku iherezo nawe ubwe we n'abafatanyabikorwa be nabo ubwabo bazaba bageze ku iherezo bafatirwe barimo Uhoraho aravuga ati icyo gihe muzaririmba nk'abari mu gitaramo cy'umunsi mukuru ni igihe Imana izaba ije gutabara ubwoko bwayo ubwo Satani azaba arimo abucurira umugambi wo kuburimbura ngo amutsembeho by'iteka kuko igihe ubwoko bw'Imana buri mu isi bugakomeza kubwiriza amagambo y'agakiza buba burimo burakura Satani mu nkovu buba bugaragaza yuko isi yayobye kandi buba bukomeza gutunga urutoki no kubera no guciraho urubanza abagaragu ba Satani n'abafatanyabikorwa be mu murimo wo kuyobya isi rero niyo mpamvu nka Satani bazaba bahagurukiye kuko arashaka kuzayobora ino si arashaka kuzayifata ariko ikabaho nta bwoko bw'Imana burimo yaraburimbo yarabumaze rero ntabwo Imana izamwibira icyo gikorwa dukomeze gushikama kuko turi ku ruhande rwamaze kugira intsinzi mbese nubwo mu mukino turimo twinjiye mu kibuga twinjiranye ibitego izina ry'Imana rihabwa icyubahiro yengo tuzaturirimba tuzaririmba nk'abari mu gitaramo cy'umunsi mukuru ngo muzanezerwa nk'abayobowe n'ijwi ry'umwirongi bagiye mu ngoro y'Uhoraho izina ry'Imana rihabwa icyubahiro muzanezerwa muzanezerwa nk'abagana Imana urutare rwa Isiraheli Uhoraho azumvikanisha ijwi rye riteye ubwoba azerekana ko abangukira guhana arakaye azabigaragariza mu mirabyo azabigaragariza mu mvura y'umugaru n'amahindu ababi bazavuza urwamo rw'insinzi bakwena kandi babakina ku mubyimba icyo kiriri cy'inkozi z'ibibi kizaba kiri hafi kubasimbukira ngo kibarimbure maze umwijima wicura burindi uzabukomeye kuruta uwo mu gicuku uzatwikira isi yose noneho umukororombya urabagiranishwa n'ikuzo riturutse ku ntebe y'Imana uzakwira ikirere cyose kijuru umeze nk'uzengurutse iyo nteko yose y'abizera bazaba batabaza Imana izina ry'Imana rihabwa icyubahiro cya kivunge cy'abagizi ba nabi kizatungurwa gifatirwe aho ako kanya rwamuruza ruzumvikana ukundi bazibagirwa umugambi w'ubwicanyi bari bafite kubera ubwoba bazatumbira icyo kimenyetso cy'isezerano y'Imana bifuza gusa icyabarinda umucyo w'Imana ubahuma amaso ariko ntabwo bazigira babibona bazaba barahisemo nabi bazaba barahisemo uruhande rwo kutagira ubwenge
nk'uko icyigisho turimo kwiga kibitubwira. Bene Data mwihangane ndihongana ku musozo, turahamagarirwa gusaba Imana ngo iduhe kumenya ubwenge butuyobora mu ijambo ryayo, dufate umwanzuro ukwiriye tugifite uburyo. Ngira ngo mubashe kubona yuko abazahitamo uruhande ruri rwo kutagira ubwenge buvuye mu ijambo ry'Imana uko ibyabo bizarangira. Mureke tugire ubwenge butuyobora kukuva mu byaha no guhamagarira abandi kuva mu byaha, kugira ngo dutegurize isi yose mu bwami bwa Yesu Kristo, nk'uko ijambo ry'Imana ndetse n'intero iturangaje imbere ibivuga. Icyo nasabira ubwoko bw'Imana aho buri hose muri iki gihe giheruka amateka y'isi, ni ukuba imbere y'Imana maze bagaharanira ko amazina yabo yandikwa mu gitabo cy'ubugingo ubudakurwa, uko nibwo bazakira. Muri Daniyeli igice cya 12 umurongo wa mbere kwa gatatu, reka amasome maze ngane ku musozo. Daniyeli igice cya 12, abafite Bibiliya twahajyana. Igice cya 12 hari amagambo avuga ngo guhera ku murongo wa mbere. Maze icyo gihe Mikayeli wa mutware ukomeye ujya uhagarikira abantu bawe azahaguruka, hazaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe. Nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo cy'ubugingo, mu gitabo bazarokoka. Rero Imana iri mu ijuru, Data dukunda urukundo ruheranije, aduhe kubyaza amahirwe dufite umusaruro, tugenzura buri munsi uko bwije n'uko bukeye, dusaba imbaraga ya Mwuka Wera kugira ngo itumurikire, niba hari ibyaha byacu bitihanwe tubyihane, ko dufite igihe gito ngira ngo mbona ko ariko niba Satani yicara akanoza imigambi ye agakomeza kubishyira mu bikorwa, ndetse natwe ubwacu ubwoko bw'Imana tureba ikijambo ry'Imana ryavuze, tukaba tubona yuko akomeza kuyishyira ku mugambi, akomeza gusohoza imigambi ye uko bwije n'uko bukeye, twebwe bitubwira iki? Ntabwo ari uko Satani ari umuhanga kubasohoza imigambi, ahubwo ni ukubera ko iby'Imana yavuze bigomba gusohora, kandi ni ukugira ngo abo yabwiye babashe guca akenge, babashe kubona yuko igihe kimwe kirabasatira barushaho gushaka Imana. Data, Imana iri mu ijuru, ikomeze gukomanga ku mitima yacu, iduhe imitima y'ubwenge idufasha kumenya iminsi yacu, hanyuma ubwo Kristo azaba agarutse tuzabashe guhagarara mu ruhande rwiza arirwo rwanesheje, arirwo ruhande rwe. Nibyo mbasabiye, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu, amen. Ndagira ngo twongere dupfukame, noneho ababishobora dusenge tugana ku musozo w'iki cyigisho. Senge, Uwiteka Mana iri mu ijuru, Data, izina ryawe rihabwe icyubahiro, yuko aka kanya ijambo ryawe rimaze guca mu matwi yacu, nubwo atari ibintu wumvishe bwa mbere, ari ibintu duhora twumva, kuko turi mu gihe ijambo ryawe rigomba kuwumva isi, abaryemera bakaryemera cyangwa se abaryanga bakaryanga, uturinde yuko twakerense ijambo ryawe, kandi ushimire kuri umwanya waduhaye ukomeje kubanamo natwe. Turakwinginze ngo ugendere imitima yacu, uturinde kuba mu materaniro nk'aya ngaya twibwira ko aricyo kizadukiza, ahubwo tuyabemo dukora icyo intego yayo iganije, aricyo gusaba Mwuka Wera wawe, dukingura imitima yacu kugira ngo yinjire atuyobore atubanisha ku bugingo. Twakire agakiza kavuye kuri Kristo Yesu, atwambike umwambaro we kugira ngo ugazaza azasange twiteguye turi umugeni ukwiriye w'ubutaha wo kujya mu bukwe bwe, kandi Nyagasani uduhe imbaraga idushoboza kubwira abatuye isi iby'agakiza waduhaye,
ariko Yesu Kristo watanze kugira ngo apfire ibyaha byacu, maze uzagaruka uzasange tukwiteguye uturinde ko twamubare cyangwa se mu ruhande rw'abarwanya ijambo ryawe, ahubwo uduhe kuryemera turyakirana umutima ukunze tudakebakeba. Nibyo nsabye njyewe ubwanjye, nsabye n'abandi turi kumwe hano n'amateraniro ndetse n'isi yose muri rusange, mu izina rya Yesu bisabye nizeye. Amen. Amen. Bavandimwe, rero nk'uko n'ubundi ari njye wari uyoboye amateraniro, kugira ngo ducishemo akaruhuko k'indirimbo imwe cyangwa se nk'ebyiri, ariko kubera ko iminota yagiye ikaducamo indirimbo imwe ngufi, hanyuma tugaruke n'umubwiriza usoza ano materaniro, tugane ku musozo, kuko nzi yuko hari abatari kumwe hano bafite indi gahunda nyuma y'iyi, rero no kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Imana ikomeze kuduhana umugisha mu izina rya Yesu. Накуречье.